itabasohoje. Abantu barikinisha. Abasore, abakobwa, abagabo n'abagore, yewe ndetse n'abakecuru n'abasaza barikinisha. Gusa igitangaje ngo nuko n'inyamaswa zikinisha, kandi mu myizero ya Misiri ya kera ngo n'Imana ijya kurema yabanje kwikinisha. Reka tuvuge kuri iyi ngingo. Kwikinisha ni iki, byavuye he, umumaro wabyo ni uwuhe, ingaruka zabyo ni izihe? Ubundi ari igitsina gore n'igitsina gabo ni bande bikinisha cyane? Ese hari ibyago bihari byabyibasira umuntu wese wikinisha aho ava akagera? Reka tuvuge mu buryo burambuye ku ngingo yo kwikinisha dusobanukirwe byinshi. Njye nitwa JD1, kora subscribe kuri Yambi TV Official, dukomeze kubana. Bahaye ikaze. Kwikinisha ni ugukorakora igitsina cyawe ndetse n'indi myanya yose ndangagitsina ugamije kumva no kugera ku buryohe bushingiye ku gitsina, nta wundi muntu mufatanyije kugera kuri ubwo buryohe, aho ushobora no gusohora cyangwa se kurangiza. Kwikinisha bakunze kubyita kwikunda cyangwa se kwishimisha ku gitsina uri wenyine, udahaye undi muntu ngo mufatanye kuryoherwa. Kwikinisha ntiboneka mu bantu gusa, inyamaswa nyinshi nazo zirikinisha ndetse hari n'izikoresha ibikoresho byabugenewe. Urubuga gizmodo.com mu rutonde rw'inyamaswa zikinisha rwashyizeho inguge, amwe mu mafi yo mu nyanja, inzovu, uducurama n'izindi. Buri nyamaswa ibikora mu buryo bwayo. Nk'inguge ibikora ikoresheje ibiganza byayo bimeze neza nk'iby'umuntu, igagora akora ku myanya ndangagitsina yayo ikarangiza. Naho nk'ifi yo mu nyanja itabasha kugira uko yikora ku myanya y'ibanga, ikunze gukuba iyo myanya y'ibanga ku kindi kintu nk'ibuye cyangwa se ibimera byo mu nyanja bikunda yumva uburyohe bw'igitsina. Bisobanuye ko abantu n'inyamaswa ari ibiremwa bihora byifuza uburyohe bushingiye ku gitsina. Iri jambo kwikinisha bamwe bita gutina, kwitinanga, gutinura n'andi mazina, ubundi mu gifaransa byitwa masturbation, naho mu cyongereza ni masturbation. Mu mvugo zigezweho cyane cyane z'urubyiruko, kwikinisha bikunze guhabwa amazina atandukanye. Azwi cyane ni ugutera kanyamerika, gutera ponyotwe, kukarasa, kukarivura, akavideo n'izindi mvugo. Kwikinisha bikorwa bite? Umuntu ashobora kwikinisha akoresheje intoki ze cyangwa agakoresha ibikoresho byabugenewe kugira ngo asohore arangize wenyine bitamugoye. Muri ibi bikoresho, ibizwi cyane ni ibitsina by'abagabo ndetse n'ibitsina by'abagore bikoze muri za plastike abantu bifashisha bishimisha. Umuntu akajya mu iduka kugura igikoresho nk'iki kugira ngo agisimbuze igitsina karemano cy'undi muntu yakabaye akenera. Muri ibi bikoresho kandi hari abakoresha utumashini twabugenewe dukoresha imbaraga z'amashanyarazi, utwo twita electric vibrators. Uwikinisha cyane cyane w'igitsina gore acomeka iyo mashini yabugenewe ku muriro w'amashanyarazi, ubundi akayinjiza mu gitsina cyangwa mu kibuno, ubundi akayatsa ikamukora ibyo umugabo yakabaye amukorera. Hari n'abakoresha amavuta yabugenewe atuma kwikinisha byoroha cyane ngo barusheho kuryoherwa. Abikinisha kandi bakunze guhora na filimi z'ubusambanyi cyangwa filimi zibamo imibonano mpuzabitsina ya hato na hato kugira ngo biborohereze kugira ubushake bwo kwikinisha. Ubushake bwazamuka bagatangira kwikorakora cyangwa bagakoresha ibitekerezo byimbitse kugeza barangije. Hari abagabo bashimishwa no kwijomba utuntu nk'amakaramu, za termometre, bakabijomba mu kayoboro gacamo inkari n'amasohoro kugira ngo bikinishe babone uburyohe. Gusa ibi bishobora gutuma nyir'ubwite yitera ibikomere cyane, bikaba byamugiraho izindi ngaruka zikomeye. Hari abikinisha bajya gusohora akaba baretse, bakabikora inshuro nyinshi bigatuma basohora cyane amasohoro menshi. Byemezwa ko atari byiza kwikinisha ngo nugeze igihe cyo gusohora ubireke burundu, kuko bishobora gutuma wumva umerewe nabi kubw'imitsi yo mu kiziba kindi bayireze. Abagabo n'abagore barikinisha ariko bose ntibabikora kimwe. Kwikinisha kw'abagabo kuratandukanye, biterwa n'ibyo umuntu ahisemo kandi biterwa n'imba umugabo asiramuye cyangwa adasiramuye. Babikora bate? Umugabo wikinisha afata igitsina cye mu ntoki atagikomeje cyane, akajya azamura amanura ku ruti rwacyo kugeza uburyohe bwiyongereye agasohora. Uburyo umuntu amanura amazamura bugenda burushaho kwihuta uko yegera gusohora. Hari n'abaryama bubamye kuri matora bakayikubaho igitsina cyabo kugeza basohoye. Abandi bagakoresha ibitsina by'abagore bikoze muri plastike bakabirongora bakarangiza. Hari abakoresha amaboko yose bikinisha, mu gihe ukundi kuboko gukinisha ibindi bice by'igitsina bakabikora kandi basa n'abarongora mu ntoki zabo, bigana uko igitsina cy'umugabo cyinjira mu cy'umugore mu buryo busanzwe. Hakaba abagabo n'abahungu b'abahanga bashobora kwikinisha bakoresheje umunwa n'ururimi rwabo. Aho twavuga ku gitsina gabo uko kibigenza, ariko n'igitsina gore gifite inzira gikoresha zisa n'iz'abagabo, bigatandukanywa n'uko imyanya ndangagitsina yabo bombi idateye kimwe.
mu gihe umugabo ashobora gufata igitsina cye mu ntoki akikinisha umugore wakijombamo intoki cyangwa akazunguza ikiganza ku myanya yacyo y'inyuma ari nako yikarisa amabere kugeza igihe ibyishimo bigeze hejuru cyane akarangiza. Ku bagore basanzwe boroherwa no kurekura amavangingo bajya kurangiza aho bari habaye ikizenga. Abantu uko bikinisha babitangira ryari? Ubushakashatsi bwerekana ko kwikinisha kenshi ari ingeso umuntu atangira akiri muto akarinda yikurana. Bivugwa ko kandi umubare munini w'igitsina gabo batangira ingeso ku myaka 10 na 15 naho ku b'igitsina gore ni uguhera ku myaka 12 na 13. Impamvu abenshi bahurira kuri iyi myaka ni uko ariho umuntu atangira kugira imihindagurikire ku mubiri akagenda ava mu bwana ajya mu cyiciro cy'ubugimbi n'ubwangafu handi aba yifuza gukora imibonano mpuzabitsina kandi ugasanga afite amatsiko ku mikoro y'umubiri we. Aha niho benshi batangira kugerageza kwikinisha. Bitewe n'imyumvire n'umuco benshi bakunze kugoreka amakuru ku gikorwa cyo kwikinisha. Ubushakashatsi kandi bwerekana ko 80% by'igitsina gabo gitangira kwikinisha hagati y'imyaka 10 na 15 naho ku gitsina gore bagera kuri 55%. Igitsina gabo kigera ku gasongero ko kwikinisha iyo kigeze hagati y'imyaka 21 na 28. Iki ni igihe kigoye ku basore n'abagabo muri iyo myaka ngo bashobora gusohora nibura inshuro 18 no kurenga ku munsi. Ubushakashatsi kandi bwerekana ko abagabo bikinisha bashobora kubikora buri munsi kugeza nibura ku myaka 20 no kuzamura hejuru. Ku bakobwa hagati y'imyaka 18 na 17 bikinisha nibura rimwe ku munsi, ariko abagore bakuze bo ngo bikinisha nibura inshuro 8 kugeza ku 9 ku kwezi ugereranyije n'inshuro ziri hagati ya 18 na 22 ku bagabo. Abasore benshi biyemera ko basohora 6 ku munsi, n'abakuze bavuga ko bumva bashaka kwikinisha nibura rimwe ku munsi. Ubushakashatsi bwerekana ko abagabo bafite abagore bakunze kwikinisha, ariko abagore bafite abagabo badakunze kwikinisha. Abantu bakunze gutekereza ko abantu badafite abakunzi cyangwa abo bashakanye ari bo bikinisha cyane, nyamara ukuri nuko abafite abo bahuza igitsina mu buryo busanzwe nabo bikinisha kenshi. Nubwo umuco nyarwanda kwikinisha binyuranye n'amahame agenga uyu muco, siko hose kwikinisha bifatwa nk'igikorwa cy'urukozasoni ku isi. Hari ibindi bice by'isi aho kwikinisha bifatwa nka kimwe mu biranga umuco waho. Mu mico imwe n'imwe nk'abi y'abahopi cyangwa se Hopi Tribe yo mu majyaruguru y'iburasirazuba bwa leta ya Arizona ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abawogeno bo muri Oseyaniya n'ababebinwa bashyigikira kandi bagatera inkunga umuco wo kwikinisha cyane cyane mu bahungu. Mu mico imwe n'imwe abasore bato bakunze kwikinishanya n'abasaza. Muri Nouvelle Guinea mu bwoko bw'abasambia bafite imihango abahungu bakora berekana ko bakuze irimo no kwikinisha bagasohora, nyamara ho baha agaciro kanini amasohoro ku buryo bikinisha n'umunwa bakamira amasohoro kuko ngo kuyareka kagwa ari ukwangiza. Banywa amasohoro kuko afite ingufu kandi bayafata nk'amashereka y'umubyeyi. Mu yindi mico mu mihango yabo kugira ngo abone yuko umuhungu akuze akinishwa n'umutware w'ubwoko kugeza asohoye bikagaragara ko ari umwana wabo yakuze. Mu bwoko bwitwa agitabwa muri Philippines abana batozwa kwikinisha bakiri bato. Bisa naho ingingo yo kwikinisha ari nini cyane mu mateka y'isi. Hari amashusho y'abagabo bikinisha yagiye agaragara ku mabuye manini hirya no hino ku isi. Hari n'urugero rwatoraguye hafi y'ingoro y'imana zo muri Marita rwo mu kinyagihumbi cya 4 mbere y'iki gihe turimo, ni ukuvuga igihe cy'ivuka rya Yesu, cyerekana umugore arimo kwikinisha. Mu Basumeri bo muri Mesopotamiya aho ni muri Iraq kwikinisha byari uburyo bwo kwerekana imbaraga. Muri Misiri ya kera iyo imana zabo zikinishaga zigasohora byagaragaraga nk'uburyo bwo kurema. Bivugwa yuko imana yaho Hatumu yaremye isi imaze kwikinisha maze igahita iciye abana bayo babiri bavuye mu kanwa ari b'imana kazi Tefnut ndetse n'imana Shu. Tefnut yari imana kazi y'ubuhehere naho Shu ikaba imana y'umwuka. Izi mana zombi nazo zarahuye zibyara Gebu imana y'ubutaka na Nut imana kazi y'ikirere. Izi byiri nazo nizo zikomokaho Izirisi na Ozisi. Urubuga Face to Face Africa mu nyandiko yarwo yo kuwa 3 Gicurasi 2014 yahawe umutwe ugira uti The Sacred Mystery of Public Masturbation Ceremonies in Ancient Egypt ruvuga ko kubera ukuntu imana atumye yahoraga yikinisha igasohora amasohoro yayo ariyo yavuye mu ruzi rwa Nili. Ibi nibyo byatumaga muri Misiri ya kera abami baho bagira umugenzo wo kujya kwikinishiriza mu mugezi wa Nili. Abagereki bo bemeza ko kwikinisha ari byiza ndetse biruta ubundi buryo bwo gushimishwa n'igitsina. Babona ko ari byiza kuko bituma nta wicwa n'ubushyuhe ngo yiruke inyuma y'abagore cyangwa abagabo.
Umufilozofi w'umugiriki Diogene wabayeho mu mwaka wa 1912 mbere ya Yesu ahamya ko kwikinisha byarimwe n'Imana Hermes imaze kugira umwana wayo Pan impuhwe aho yaramaze kugerageza gutereta Echo ngo amuhe igitsina kanga nuko Imana Hermes yigisha umwana wayo Pan ibanga ryo kwikinisha ngo ajye yirangiriza ibibazo adakomeje gutesha umutwe n'inkumi z'ibizungerezi Pan nawe yahise yigisha iryo banga abashumba bato kwikinisha ni ingingo itavugwaho rumwe n'abantu kuva kera kose Hari abemeza ko kwikinisha ari icyaha cyo kwitesha agaciro kandi bitera umuntu kudashyukwa n'izindi ndwara ndetse ko binyuranye no gushaka kw'Imana yo mu ijuru mu gihe abandi babishyigikira. Mu mwaka w'1760 umusuwisi Samuel Auguste Tissot mu gitabo cye L'Onanisme nawe ahamya ko kwikinisha bigira ingaruka mbi ku mubiri. Mu mwaka w'1877 Alice Havelock mu gitabo cye yanditse cyitwa Psychology of Sex arwanya ibitekerezo bya Tissot avuga ko kwikinisha ari bibi cyane. Alice atanga liste y'abantu birangira mu gihe cy'ibikinishaga. Yavuze ko kwikinisha mu rugero mu bantu basanzwe badafite ibindi bibazo by'ubuzima nta ngaruka bishobora kubatera. Hagati y'umwaka w'1940 kugeza umwaka w'1950, Alfred Kinsey, umuganga mu by'ibitsina, we yahamije ko kwikinisha ari ibintu byiza cyane mu buryo bwa kamere ya muntu ku bitsina byombi, abahungu n'abakobwa. Hari abantu bakomeje gushimangira mu ruhame ko kwikinisha ari byiza cyane. Urugero rworoshye ni urwa Dr. Minnie Jocelyn Elders, wabaye Surgeon General wa mbere w'umwirabura muri Leta Zunze za Amerika kuva mu mwaka w'1993. Yaje kwirukanwa na Perezida Bill Clinton mu mwaka w'1994 azira kuvuga ko kwikinisha ari byiza cyane kandi ko bigomba kwigishwa mu mashuri abana bakamenya ko ntacyo bitwaye. Kwikinisha ni igikorwa umuntu akora n'akaboko ke cyangwa igikoresho cyabugenewe agakorakora imyanya y'indangagitsina ashaka kugira ibyiyumvo nk'iby'umuntu uri mu gikorwa cyo gukora imibonano mpuzabitsina. Abahanga mu buzima bw'imyororokere bavuga ko uretse abantu nyamaswa nyine nazo zikinisha nk'uko twabivuze bakomeza kandi bavuga ko umubare mwinshi w'abantu bikinisha bakunda kubikora buri munsi mu gihe abandi babikora byibuze rimwe cyangwa kabiri mu kwezi nk'uko buri muntu agira ibimunyura bikamunezeza ni nako mu gikorwa cyo kwikinisha ashimishwa no kugera ku byishimo bye bya nyuma akumva ubushake yari afite bugeze ku musozo kandi abikesha ubwe aribyo bita kurangiza nibyo abantu barikinisha ariko se hari akamaro kwikinisha bifitiye umubiri. Iyo wifashe inyandiko nyinshi zivuga ku kwikinisha usanga zimwe zivuga ko bigira ingaruka nziza ku buzima mu gihe izindi zibyamagana cyane zivuga ko bigira ingaruka mbi cyane. Zimwe muri izi nyandiko ziri muri abo bantu twagiye tuvuga hejuru. Ku bagabo ngo bibafasha gusohora amasohoro ashaje mu mubiri bigatuma hakorwa andi mashya kandi afite imbaraga. Kuri iyi ngingo abahanga bavuga ko amasohoro yamaze igihe mu mubiri agera igihe agasaza ndetse bikaba byatuma n'intanga zirimo zigira imbaraga nkeya. Kwikinisha kandi ngo ni umuti ukomeye ku bagabo bafite ikibazo cyo kurangiza vuba. Ni mu gihe hari abandi bavuga yuko ahubwo byo bitera kurangiza vuba. Ariko ababishimagiza bavuga yuko abagabo babasha kumenya imbaraga z'umubiri wabo no kumenya igihe bashobora kumara batarasohora iyo bari mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina. Bamwe mu bahanga bashyigikira ingingo bavuga ko ari byiza kubanza kwikinisha mbere y'igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina kugira ngo bibafashe kutarangiza vuba. Kwikinisha kandi ngo bigabanya ibyago byo kurwara kanseri y'udusabo tw'intanga ku bagabo cyane cyane abari mu kigero cy'imyaka 50 kuzamura. Ngo kwikinisha bishobora kubarinda kurwara kanseri ifata udusabo tw'intanga iyo bageze mu zabukuru. Kwikinisha ngo bigabanya umunaniro ukabije cyane cyangwa stress mu ndimi z'amahanga. Abahanga bavuga ko niba umuntu ari wenyine akagira ubushake bw'imibonano mpuzabitsina ntacyo bitwaye kwikemura ikibazo mu gihe nta wundi wo kubikorana uhari. Bakomeza bavuga ko kandi ko bifasha mu kwirinda kugira agahinda gakabije aribyo twita depression. Abahanga mu buzima bemeza ko kwikinisha mbere yo kujya kuryama ari byiza kuko bituma umuntu agira ibitotsi byiza. Dr. Coscud we yavuze ko ari iby'agaciro kuko ngo bituma umubiri uruhuka bityo iyo bikozwe mbere yo kuryama habaho gusinzira neza. Nubwo abahanga mu myororokere bamwe bavuga ko kwikinisha ari ingeso nziza hari abandi babivuguruza batabikozwa badashaka no kubyumva na gato. Umuhanga mu mitekerereze w'Umudage Immanuel Kant yavuze ko kubikora ari ukwiyangiriza ubuzima ndetse ko binyuranyije n'amategeko kamere. Ibi abihuriyeho na Sigmund Freud. Sigmund Freud yavuze ko kwikinisha bidakwiriye ari ukwiyambura ubuzima no kwiyica. Ibikubiye mu bushakashatsi butandukanye harimo n'ubwa Sigmund Freud bigaragaza ko kwikinisha ari ikibazo gikomeye cyane kandi kigira ingaruka mbi ku buzima bwa muntu. Kimwe mu bibazo byugarije ejo hazaza h'umuryango kikaba kimwe mu bibazo bikomeye byugarije ejo hazaza h'umuryango igihe uwikinishije atabasha gushimisha uwo babana. Avuga ko kwikinisha bihinduka uburwayi bikageza ubikora ku ngorane zitandukanye bitewe n'igihe yamaze yikinisha. Ingaruka zo kwikinisha ni nyinshi ku buzima bw'urukundo ndetse no ku buzima rusange.
Ibyo ni ibitekerezo bya Sigmund Freud agenda ahuraho n'abandi bashakashatsi. Abahanga mu by'imyororokere bemeza ko abagore benshi bikinisha cyangwa bigeze kwikinisha mu myaka yabo bakiri abakobwa ko bahura n'ikibazo cyo gutinda kurangiza mu gihe bari mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina. Abahanga kandi bakomeza bavuga ko iyo abakobwa cyangwa abagore bamaze gukora imibonano mpuzabitsina batarangije bahitamo kwikinisha kugira ngo bagere ku byishimo byabo bya nyuma. Kwikinisha bishobora gutera ubugumba. Inzobere mu buzima zemeza ko umuntu wikinisha byibuze gatatu mu kwezi nyuma y'igihe runaka ngabafite ibyago byinshi byo kubura urubyaro cyangwa kuba ingumba. Bakomeza bavuga ko iyo wikinishije utakaza intanga nyinshi, bityo rero ukazagira igihe cyo gushaka urubyaro ukarubura ngo byangize intanga ngabo zigacika karizo, bityo zigacika intege. Mu gucika intege, intanga zigenda buhoro aho zishobora gukurura ibibazo nko kubura urubyaro. Izi ntangangabo zishobora kubura mu mubiri ndetse rimwe na rimwe bikaba byaviramo wikinisha uburwayi bwa azoospermia. Mu burwayi bwo kutagira intangangabo n'imwe mu mubiri, ubushakashatsi bwerekana ko abantu benshi bikinisha bakunda guhura n'ikibazo cyo kutagira ubwonko bwibutsa. Nk'uko byemezwa n'abahanga mu buzima bwo mu mutwe, bavuga ko iyo kwikinisha bimaze kuba karande ku muntu bituma ari byo ahora atekereza, bigatuma agira ubushobozi buke bwo kwibuka ibintu by'ingenzi. Kwikinisha kandi ngo bitakaza icyizere umuntu yigirira. Kubera ipfunwa ahanini abantu baterwa no kuba bikinisha, bishobora kuba bibatera isoni iyo bageze mu bandi. Iki ni ikintu abahanga benshi bahurizaho. Umuntu wikinisha ahora yumva ko ari hasi y'abandi mu mitekereze, kandi ngo abenshi ntibakunda kwigira icyizere, cyane cyane iyo bari mu bandi. Uwikinishije ahora yumva ko umubona wese abizi, akajya yitinya ndetse no kuba yakora imishinga itandukanye bikajya bimutera ipfunwe. Kwikinisha kandi ngo bitera kugira imbaraga nkeya z'umubiri nk'uko twabivuze hejuru. Kwikinisha bigera ku musozo iyo uri kubikora ageze ku byishimo bye bya nyuma, ari byo bita kurangiza. Muri uko kurangiza rero, umubiri uhatakariza amasohora akungahaye cyane ku munyungugu n'intungamubiri zifasha mu mikorere myiza y'umubiri, kandi uko bikorwa kenshi ni ko umubiri ugenda uhazaharira. Kanseri ya prostate, gufatwa n'igituntu mu buryo bworoshye, kurangiza vuba mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina, ibicurane bihoraho, uburwayi bw'umugongo, umutwe udakira n'izindi ndwara zitandukanye ziba zimaze kubona urwaho kuko umubiri nta ntege ugifite. Kandi bimwe muri ibi bifata n'abagore bikinisha ndetse n'indwara z'imitekerereze nazo tutazibagiwe. Gusa ikihariye ku bagore ni uko uwikinishije cyane atinda kurangiza igihe akoze imibonano ndetse akaba yabura n'ububere mu gitsina. Hakiyongeraho kutiyitaho no kugira imyitwarire ya kigabo akumva yihagije akazina ku gitsina gabo. Ni gute wakwirinda kugwa mu ngeso zo kwikinisha? Kwikinisha bigira ingaruka ku mubiri nziza n'izindi mbi cyane nk'uko twabibonye haruguru. Bitewe no guhitamo kwa muntu cyangwa umuce runaka, ushobora kubireka kabone niyo kubireka byaba byarakunaniye. Ugomba kwirinda gusoma ibitabo bifitanye isano n'imibonano mpuzabitsina kuko ngo bishobora gutuma witekerezaho gashiduka wikinishije igihe uri kubisoma uri wenyine. Ugomba kwirinda kureba filimi za pornografi, filimi zikubiyemo ibikorwa byose bijyanye n'imibonano mpuzabitsina kuko zishobora gutuma uzireba ukihugiraho ugashiduka wikinishije. Ugomba kurwanya ibitekerezo byose byakuganisha ku kwikinisha. Aha abaganga bavuga ko ugomba kudatekereza cyane ku bintu bifitanye isano no kwikinisha cyangwa se imibonano kuko ngo ushobora kwisanga wabikoze nawe utabizi aho biturutse. Icyanyuma kandi cyiza cyane ni ugusenga Imana cyane. Igihe uri wenyine ugafata Bibiliya ugasenga cyangwa ukareba filimi z'iyobokamana. Igihe wumva kuryama nijoro byatuma wikinisha, ugahitamo kugana icyumba cy'amasengesho ukara usengana n'abandi bakagufasha kwerekeza umutima wawe mu ijuru. Uko byagenda kose, naho ibitekerezo by'abashakashatsi byatangwa, naho buri wese yavuga uko abishaka n'uko abyumva, kwikinisha binyuranyije no gushaka kw'Imana ndetse binyuranyije n'itegeko kamere ry'imibiri yacu. Bityo ingaruka z'umubiri n'iz'umwuka uko byagenda kose ziba zihari kandi zikomeye cyane. Nitwa JD wanyu, ndabashimiye. Iyi ni Yambi TV, ubana natwe ureba munsi y'inkuru ukareba ari gutukura ndetse ijambo subscribe ugahita ukandaho, ugahita ukanda kumenyetso kunzira leta kaza ku ruhande, warangiza ugahita ukanda na link iraho munsi ikugeza kuri Instagram yanjye JD wanyu, hanyuma ugakanda follow tugakomeza kubana. Ndabashimiye, mugira umunsi mwiza.